Okay, ngangira inama nkore. Njye na sha byarutwa nkasubira kwa Jackie pe, akugira ngo ma ako humura uzanduhuka nanjye nkuruhuke, kandi ndabizi neza ako rwose. Ntabwo nzi ko ari wambwiye iryo jambo. Ngareba ibi ni ibiki? Si ukube kiwumva ko landlord yatuyobora? Noneho twebwe tumuyobore. Twaramwishyuye. Ariko afite ubushobozi bwo kudukura hano mu bintu bye. Ibi bintu ni ibye, si ibyacu. Ntabwo bamwishyuye. Nyine yarishyuwe. None ariko afite ubushobozi bwo kuza akatubwira ngo ntadusubize amafaranga rero tujya ahandi. Ntashobora kutubwira se ko amafaranga yayongejwe kuko amazu ni aye. Ako kankubaza ni hehe? Ok, wenda tuvuge ko ari mu cyaro pe. Ni hehe hantu wabonye abantu bazima baba mu nzu irangaye gutya ikingijwe n'igitenge? Nanjye ubwanjye simbyishimiye. Buno buzima turimo ntabwo mwishimiye. Ndetse kubera iki wumva ko tutabuvamo? None se urumva njyewe nanjye nsubire kwa mama noneho?